Murakoze. Urugendo rwa shampiyona kuva igitangiye kugeza isojwe ni urugendo rutari rworoshye. Ni shampiyona yaranzwe n'imbaraga nyinshi ku makipe yombi, haba twebwe haba n'ayandi, ariko nyine urabyumva, ikipe yatwaye shampiyona niba iba yarakoresheje imbaraga nyinshi cyane. So rero ni urugendo rwaranzwe n'ibintu byinshi, ibihe byiza, ibihe bibi, umuntu nyine ashobora kuvugamo yuko nyine ibyiza byo byabaye byinshi cyane. Urugendo kuri ekipe twagizemo imvune nyinshi, ariko nyine ikaba shampiyona yararangiye nta mvune dufitemo. Ni umwaka waranzwe n'ishyaka ku bakinnyi muri rusange, haba njyewe haba bagenzi banjye. Ni umwaka waranzwe n'ishyaka ku batoza n'abayobozi batwitayeho, aricyo mpamya yuko cyatumye nyine dushyiramo imbaraga, kubera muri uko guhuza tugatwara igikombe. Ntabwo twari abakinnyi nyine bashamaje cyane, ahubwo twari duhujwe n'ishyaka n'urukundo. Groupe nyine yari yubakitse neza, akazi gakomeye k'umutoza, bitewe nyine twari duhuje cyane, twari dufite gukundana, icyo navuga nyine, kuko nibyo byadufashije gutuma tuba champion wa 2021, 2022. Murakoze. Pie, ugarutse ku rugamba, abayobozi n'imbaraga bakoresheje, duha ishusho iyo ubonye ubuyobozi uje kubaganiriza, uje mu myitozo, muri mu kibuga urimo kubona umuyobozi ari hariya muri tribune arabakurikiye, ni izihe mbaraga byagiye bibongerera mwebwe nk'abakinnyi? Ni iby'agaciro, ntabwo nasinzi ukuntu nabisobanura. Kuba uri mu kibuga ukabona chairman yaje kukureba, kuba uri mu kibuga ukabona minisita yaje kukureba, hari izindi mbaraga nyine bitwongerera, hari izindi mbaraga bitwongerera, kubera ko hari abayobozi bamwe na bamwe nyine hanze aha ngaha y'andi makipe wenda bashobora kuba batanga buri kimwe, ariko wenda batagera kuri ibyo bibuga, batagera muri iyo myitozo. So rero twebwe nta cyumweru cyacagaho umuyobozi mukuru ataje kutureba, bitavuze ko byabaga ari pressure, ahubwo byabaga ari kutwongerera nyine imbaraga, kutwereka yuko turi hafi, kutwereka yuko adukunze nyine, adushyigikiye. Niyo twabaga twatakaje umukino, hari igihe yabaga yaje nyine akatubwira nta cyahindutse, nta gikuba cyacitse, ahubwo dukomeze dushyiremo imbaraga. So turabashimira abayobozi bacu, kuko ni abayobozi batuba hafi umunsi ku wundi, ni abayobozi nyine bamenya icyo tubura bakakiduhereza. No bafitemo muri iyi shampiyona twatwaye, ndabona bavuga ko bafitemo uruhare rugaragara cyane, rugaragara cyane, kuko umunsi ku wundi batuba hafi kuri match, mu myitozo. Nabibashimira cyane. Umwe mu bakinnyi twavuga batoya muri ino shampiyona y'u Rwanda, kuva wagera muri ino shampiyona hari ibikombe amaze kwegukana. Kuri ubu nkawe ukiri mutoya ku myaka yawe, ni iki wowe wiyumvamo ku myaka yawe kwegukana ibikombe bibiri bya shampiyona? Ni iby'agaciro gakomeye cyane. Mu myaka ibiri maze muri APR mfite ibikombe bibiri, ndi gardien titulaire wa APR FC, ni iby'agaciro gakomeye, ndabishimira Imana. Ntabwo mbyiyumvisha nyine nanjye uburyo imyaka 18, 19 naba maze gutwara ibikombe bibiri, kandi nkina mfite nyine uruhare rukomeye muri ibyo bikombe. Ni ibyishimo, ni ibyishimo iyo mbitekereje, ntabwo nirara, ntabwo mvuga ati nageze aho ngera, ntabwo nita ko ndi mu ikipe ya mbere mu Rwanda, ahubwo ndavuga ka nkomeze nkore kugira nyine ntware n'ibindi birushijeho, ntware n'ibindi birushijeho, kubera iyo ucitse intege cyangwa wiraye, ibyo wagezeho byose ubitesheje agaciro, ariko iyo ukomeza kubaka ibindi uba umunyabigwi mu gihe kizaza. Rero niyo mpamvu nshima Imana ko ntangiye kuba umunyabigwi ndi mutoya, aribyo bizampereza nyine kubahwa mu gihe kiri imbere. Uracyari muri ekipe ya APR FC, ariko nk'umukinnyi mutoya uba ukeneye kugaragara ku rwego mpuzamahanga. Nubwo shampiyona irangiye mugiye kwitegura imikino mpuzamahanga, muracyarimo umwenda Abanyarwanda. Abafana tubafitiye umwenda, muracyarimo umwenda Abanyarwanda. Ni iki mugiye gukora muri ino mikino nyafurika mugiye kwitegura? Ni akazi katoroshye kadutegereje, ni akazi katoroshye kadutegereje. Ibi ngibi tumaze gukora, iyi groupe twari dufite uyu mwaka, hari benshi nyine batayitekerezaga yuko yatwara igikombe, hari benshi batatekerezaga ko batwara igikombe bitewe n'abakinnyi babonaga bavuyemo, bitewe n'abakinnyi bari bagiye nyine bakomeye kandi bakuru. So rero bitewe n'ishyaka mbona njyewe twari dufite uyu mwaka, bitewe n'ishyaka mbona twahataniye muri iyi shampiyona nyine kugira tuyitware, ndabona nyine amarushanwa ya Afurika hari ikintu tuzakora. Nizera abakinnyi banjye cyo kimwe nuko nanjye banyizera, turakundana, turahuje, turacyari batoya, turumva. Umutoza dufite n'umutoza mwiza, umutoza ukunda abakinnyi be, umutoza ubaha ubuyobozi bwe, umutoza ukunze ekipe nyine. So rero ndavuga ubushize, umwaka ushize habuze gatoya, ariko ndabona umwaka kabisa aya marushanwa ya Afurika tugiye kujyamo Champions League, hari icyo twakora kandi ndabyizeye, bitewe n'ahantu twagarukiye. Ari umwaka wacu wa mbere, umwaka w'abakinnyi benshi ba mbere bari baje muri ikipe, abakinnyi hafi 5 6 muri ekipe. So rero ndi kuvuga dushobora kuzakora ikintu, kuko ubu ngubu turamenyeranye, dufite groupe nziza. Sinzi nimba hari abazazamo cyangwa hari abazavamo, gusa nyine abazamo bose tuzabafasha kwinjira muri groupe, noneho tumenyerane neza, dukore ikipe ikomeye, akora amateka, abana b'Abanyarwanda aribo babyikoreye. Pepi, ni urugendo rurerure rwa shampiyona, bamwe arahuyemo na byinshi, bamwe arahuyemo n'ababashyigikira benshi, bamwe arahuyemo n'ababaca intege benshi. Ku bwawe ni bande ushimira babafashije cyane muri ino shampiyona kugira mugere n'aho munayegukana? Abantu nashimira ni umuryango mugari wa APR, ni umuryango mugari wa APR. Ndahera ku bayobozi. Abayobozi nyine ni abantu badufasha buri munsi, nta kintu twababuranye pe, nta kintu twababuranye. APR ni ikipe ifite ubuyobozi bwiza, ndakomeza mbushimire. Ndashimira umutoza wabashe gufata nyine groupe, twari abakinnyi batoya nyine ugereranije n'andi makipe, banza ari twari groupe ntoya, ariko umutoza nyine na staff ye, umutoza w'abazamu, umwungiriza, koca mukuru, aradufasha nyine, adushyiramo umutima umwe, umutima w'intsinzi, umutima wo guhatana. Ndamushimira cyane nyine, afitemo uruhare rukomeye cyane. By'umwihariko ndashimira abafana ba APR, ndashimira abafana ba APR batadutereranye. Hari bamwe nyine umuntu yagaya batigeze bumva ko hari ibihe bibi bibaho mu mwaka, batigeze babona yuko nyine muri sezo habaho ibihe bibi, habaho ibihe byiza, ariko uko birangiye niko umuntu ahitamo nyine. Twarangije neza, ndashimira abatubaye impande, ndashimira nyine abafana batahwemye kutugaragariza urukundo, ndabashimira abaje ku mamace batwohereje ubutumwa, ndashimira nyine cyane cyane ubuyobozi n'abafana n'umutoza na groupe ngari ya APR. Ku giti cyanjye nkashimira n'umuryango wanjye utarahwemye kumba hafi, unsengera, untera courage, ndabashimira cyane.